Mpere kuri Evode. Evode muramuzi, Minister of State, yari Minister of State wa Justice. Ariko icyo nshaka kubavugira nkabasobanurira ni ibyo ibintu tudakora, tutuzuza, dushinzwe. Impamvu yabyo ya mbere ni imwe, ni imico mibi. Abantu bafite imico mibi gusa, bakagira imico mibi, bafite ubumenyi, bafite inshingano, bafite, hari ibyo ubundi bagira batya bagakora neza rimwe, ariko imico mibi yanyu, kandi isa nkaho iri mu bantu benshi, ntabwo iri mu bantu bake, imico mibi bigatuma mudakora ibyo mukwiye kuba mukora, mwasezeranye no kuba mwakora. Evode, Minister of State wa Justice, aragiye in a public place, asanze abantu b'umutekano bari ku kazi. Cya mbere, imodoka ye aragenda ayiparika ahantu abantu badapakinga, hagaragara, azi ngo ntabwo bahashyira imodoka, aragenda bariho ayishyira. Icya kabiri, hari checkpoint, I suppose abantu bose banyura muri iyo checkpoint kugira ngo bajye mu nyubako yajyagamo. Ahisemo kunyura iruhande, anyura ahatanyurwa, uwo ariyo nzira akoresha. Umwana w'umukobwa amubonye, wari uri ku checkpoint ushinzwe iby'umutekano, aramukurikirana, aramwegera, anamubwira neza, aramubwira ati: "Ariko," ati, "aho hantu unyuze ntabwo ariho abantu banyura. Icya mbere, parking; icya kabiri, uranyura ahatariho. Abantu bose banyura hano, ni umutekano wa buri wese. Kuki wowe utanyura aho abandi banyura?" Undi nta n'ikindi yashubije, akubita umwana w'umukobwa, yikubita hasi aribarangura. Icyo gisubizo cya minisita yahaye uwo mwana. Ariko ntabwo ari bwo bwa mbere, si ubwa kabiri, niko asanzwe abigenza, niko asanzwe abigenza. Kandi bamwe muri mwe murabizi, mwarabibonaga, muraceceka. Ku rundi ruhande, ni mwe musa n'abanamweretse ko ariko ashatse yakwikorera nk'ibyo ngibyo. Mwabyemereye iki? Mwemeraga, muhabonaga, abantu bari hano babibonaga, babona uwo minisitiri akora ibyo bintu mu public, mugaceceka, ntimugire uwo mubwira, kugeza igihe akubise umwana akamugarika hasi, umwana uri ku kazi ke. Ubwo mwumva muri bantu ki niba mudafite imico mibi? Naho bibereye ku bantu bamwe birasanzwe. Minisita afite uburenganzira bwo gukora ibintu nk'ibyo, wamugira ute? Ngo kugeza igihe nzabimenyera, akaba ariyo ukurikirana, nkabwira Prime Minister: "Ariko Prime Minister, wabyumvise ibi ngibi?" Ati: "Nabyumvise." "Minister wa Justice, mwabyumvise ibi? Abandi hanyuma se byagenze gute?"